aba bana b'abarundi bari guhitamo kuyoboka urwanda harimo ibice bibiri icya mbere bashobora guterwa amabuye n'ibihugu n'igihugu bavukamo cy'Burundi cyane kuko bazitwa bagambanye ariko ibintu bikomeza kurushaho kugenda biba bicyane rega buri urwanda are uzicare hasi uzasanga ahantu urwanda rwagobutse Burundi kuburyo abarundi nabo bifata ku munwa bakavuga ati nakumira kubona ubutegetsi bw'Burundi bwanga ubutegetsi bwa Kigali mwe na Kakagene nakaterera nzamba isoko ry'Burundi ryigeze kuri gushya hafi gutikira ryajimijwe no Rwanda arashaka kwitwa umunyarwanda arashaka no kumunyarwanda birenze nyina ukomeze akakanya kwikanga ngo bakorana no Rwanda ngo nimugenda muzajye kugambana wabonye ko ministri w'imari nubukunga ku butaka bwa Kongo banze ko soka igihugu nabandi bagabo bagira kuri batatu ababaniye banze ko basoka igihugu harimo kwikanga kuri aya maguverinoma y'ibihugu duturanye harimo bakomeje gukereya urwango kibaza n'urwango bumva ruzarangirira hehe byatumye nanabihuza n'uruzinduko umugabo bita Eve n'umuntu uri gukora ubukerarugendo ariko we nabonye afite mission yo kuzenguruka ibihugu amazi kuzenguruka ibihugu birenga 13 ku butaka bwa Afrika yego uyu mugabo yageze ku butaka bw'u Rwanda kuri kintu mumbabare nkibabwire wena ntimugire ngo ndabivanze ariko ndagira ngo ngende mpuza no kubereka ngo u Rwanda ni iki mu maso y'amahanga ese u Rwanda Kongo n'uyu murundi wo hejuru ariko note abaturage n'uyu murundi wo hejuru ufite inkoni ruti zindi mubona nk'umwanzi ubundi u Rwanda ruhagaragara gute mu mahanga nkabonye ko minister w'intebe wa Malaysia yamaze kwisabira president Paul Kagame tuzagera iwacu tuzagera iwacu rwose mu kiganiro cy'iminota irenga 40 ngahati wagira inka nyinshi tayari wahita guva muri cyakicuno nawe ukabubaye umututsi cyo kubyumvikanaho neza ni mvuga ibi bintu muraza wenda mwe bamwe mugifite iyo mitima yanyu muraza kunyereka urusyo umuntu witwa mutwa buskete nti yabaye umututsi nyuma yuko umwama mugabe y'inka hanyuma subwe ibyo byose ni gute tubifata tukabica hejuru tukizira ku byacu bya kakanya by'abakoroni tugafata imipanga tukamarana uno muzungure mumbabare kuvuga gutye sinakabaye nkoresha irino zina ngo muzungu kuko nabyo ari kunumvise bya soundinga neza ariko uyu mugabo w'umufaransa ayo mateka yose yayasobanuye ariko ahantu namukundiye ko yakurikirana nyimbi Rwanda yashoje ravuga ngo igihara kakanya ibyo bintu nibikibaho izo group ethnics ntago zikoreshwa ati bafite umujyo kwitwa abanyarwanda bose kandi bari proud nabikunze namukurikiye cyane ikindi nashimiye abanyarwanda cyane uburyo muri ya WTP abanyarwanda bamaze kumenya uburyo tugomba kuba kuri iri soko ryo guhangana ibintu bimeze neza kwabasakuje abantu yego ikintu cyakora reka nshimire inzego z'umutekano hari umusirikare umwanyandikiye se ndababwira izina rye turabasuje rero bakunzi ba Today Times na Muhabura TV nk'ibisanzwe ndi Ale ninge tujye kubana amakuru twanze kuyaraza kugira ngo turabakunda tubahereze updates ukuntu ibintu bibya bigiye kumera cyangwa se bihagaze rugaho meze neza ibona meze neza ndashima imana bintu na mahoro niko navuga yego niko kuri kwa nyako ubwo nizere ko nabadukurikiye mu meze neza cyane yego aho bitameze neza ni mukomere mukora ibyo mugomba gukora harimo gusenga harimo na discipline buri ibintu byose turimo ari uburwayi urwara ne discipline ari akazi urimo gukora ne discipline ari ukuntu umuntu arwara niba nabyita nko kwiheba wenda sinzi ukuntu nabivuga ugasanga no gutuma urungu kuburyo wakabaye ukurikize wende nama muganga aba yagusabye gukurikiza nabyo bwabyo ugasanga bimeze nk'ibikize ubuzima bwawe mukaka nizere ko rero byose biri kumeza kugenda nemera neza cyane abadukurikira muri inshuti z'akadasohoka nabwo natangira ntabibabwiye urukundo rwanyu n'urwo rukomeza kutumotivate no kudutiza imbaraga z'ibyo adukomeza kugenda dukora umunsi ku wundi yego bo uyu munsi ya visit Rwanda ariko ibibazo bya visit Rwanda bigenda bishamikiyeho twinjizemo neza ubundi abonye hari umurundi kazi wifuza gukinira ikipe ya volleyball y'Amavubi ariko uhita wibaza nize turibuka ko ubushize abarundi banze kwambara visit Rwanda eh muri hariya muri South Africa muri Bali yego season 2024 Ubusebe uyu nguyu we ntaryikururiye ishyano mu iwabo aba bana b'abarundi bari guhitamo kuyoboka urwanda harimo ibice bibiri icya mbere bashobora guterwa amabuye n'ibihugu n'igihugu bavukamo cy'Burundi cyane kuko bazitwa bagambanye ariko kubita bagambanye ni cya kintu cy'ukuntu umuntu yanga kwitibara umweru kandi abona yuko wera ari umweru nyine ntabwo ntekereza ko aba barundi harimo wenda urugero twatwuririye kuri uyu mwana kuri no murundi kazi wifuje kuzakinira equipe nationale ya volleyball yego y'umukino w'amaboko hano ku butaka bw'u Rwanda yego
ibi yabivuze nyuma yuko ngo yagiye atozwa n'abatoza batandukanye kuva yagera ku butaka bw'u Rwanda 2018 akigira n'ubuntu biturutse ku mpano bamubonanagamo cyangwa se babonaga afite aya ni amahirwe atigeze abona ariko ubutaka bw'u Burundi bivuze iki ibi bintu uri tubihuza n'abo bajene banze kwambara visite Rwanda badinamo BBC murabizi ibyo barabahanye ubwabo abasezerera mu irushanwa birarenga n'igihugu cy'u Burundi ejo bundi mwabonye yuko irushanwa nyafurika ry'umukino w'amaboko bahariye kirya gihugu bivuze iki igihugu bwacyo kiguye mu ngaruka z'ibihombo mwabonye ibihumbi 100 baciwe mwabonye ibyiri ya kipe yari yagiye mu ihiganwa yaciwe gukomeza biranga bari abahungu bari barimo bagombaga kwimurika amakipe akomeye akabaguru byose byarazimye narababwiye ngo ibi bintu ubu buswa bwabo bategetsi bafate bagahuza na politics nerere mbi no guhemukira urubyiruko ururwaruka rw'ibihugu mwamuri uhemukira rero aba bajene nta nubwo no mukobwa turi buze kumutinda ariko no rugero rufatika wende uyu nguyu n'uwemeye kujya imbere y'itangazamakuru ariko ubuza abarundi bari Kigali bahisemo kugira bati ntabwo ari igihugu twavukiyemo nta uhitamwe ahavukira ni ibintu bimaze kuriya by'imyaka myinshi turitamo kuyoboka igihugu nyine Burundi Rwanda ni turi bamwe ubundi twamye turi bamwe nyine ibintu bya politics yaraje birabivanga bamwe bahitamo kwitwa bariya no kwanga bariya so ibintu bikomeza kurushaho kugenda biba bibi cyane rega buri Rwanda are uzicare hasi uzasanga ahantu Rwanda rwagubutse Burundi ku buryo abarundi nabo bifata ku munwa bakavuga ati nakumira kubona ubutegetsi bw'u Burundi bwanga ubutegetsi bwa Kigali mwe na Kakagene nakaterera nzamba isoko ry'u Burundi ryigeze kuri gushya hafi gutikira ryajimijwe n'u Rwanda aba batayazi n'amakuru agiye kure igisirikare cy'abarundi kigeze gukubitirwa n'ikihebe ahantu bitangira ngo ni muri kare niba nibuka neza special force unit abasirikare bo muri unité spéciale z'u Rwanda icyo gihe bakuye amenyo FDNB muri rubamenyo ya rubamba barabatabara n'ahandi n'ahandi ibingibi u Burundi bukunda gushinja u Rwanda yuko ari rwo rushyigikira abagabo ibitero ku butaka bw'u Burundi u Rwanda rwigeze gufata ahubwo bari bagiye kohereza ibitero simusiga ku butaka bw'u Burundi u Rwanda barabafata igisirikare cy'u Rwanda kirabafata barabakusanya bose babashyikiriza leta y'u Burundi ni ibikorwa byinshi ngiye naza ngo ngusubiriremo none wareba ikintu uyu ndayishimiye n'iri tsinda rya CNDD-FDD bavuga bati Kigali y'indyarya abanzi nibo bacumbikiye abicinzoya n'ibikini nyina barundi abaturage b'abarundi bafite ikintu bituriza bari cecekera kimwe cyo hari igihe uruvugiro ruba rugoye amahitamo meza akaba guceceka mu rwego rwo kwiteza ikibazo mu buryo umwe cyangwa ubundi ari nabyo ntekereza ko bagiye bakora ariko kuri iyi nshuro rero ikirimo gikomeye ndetse cyane kuba abantu bafite nationalite b'abarundi nako reka twende kuva nationalite ahubwo bavukiyeyo kuko umwana w'umukobwa nandi we yavuze yuko afite ikibazo cyangwa se n'impungenge yo kuba tarabona ubwenegihugu bw'u Rwanda bivuze ko arabushaka arashaka kwitwa umunyarwanda arashaka no kuba umunyarwanda birenze nyine ukomeze akakanya ibi bigiye biba tugiye mu zindi tekinike umuntu yakibaza ati ku Rwanda n'u Burundi duturanye habura iki ngo zino mpano z'aba bana b'abarundi zo kwigaragaza mu nkino zitandukanye bazimenyekanishiriza i Burundi ibyo byashoboka ariko nta politiki yo kuzamura inkino nk'izi ngizi iri Burundi n'inzira bakabaye binjiramo ariyo kwinjira muri amahigiranwa akomeye barabisubiza inyuma noneho n'igihugu cyamaze guhanwa imyaka bagiye kidaparticipating muri amarushanwa mpuzamahanga y'imikino y'amaboko ni nyinshi cyane amakuru mwarayabonye amaze iminsi nk'ibiri amakuru agiye hanze ibyo byose ni ibiri gukomoka cyangwa se ni ibiri guturuka ku kuba urwango ubutegetsi bw'u Burundi bufitiye hakuno u Rwanda yego umuntu anacukumbura agashaka reality rwaba rushingiyeho kuri kukabura ni ingaruka ziri buze gukomeza kugenda ziva muri ibi bihugu okay politics na wari uyanze ko politiki yakinwa igakinwa n'abagomba kuyikina no n'inyungu barengera zifiteho zihure n'inyungu z'ibihugu bwitetse okay ariko none ikitwa imyidagaduro ubundi mu mahame mpuzamahanga nago byemeye yuko ngira ngo hari n'itegeko ribibuza kutavanga politiki n'imikino n'imyidagaduro ariko aya mareta yacu mu karere k'ibiyaga bigari yarenga umurongo akajya kubivanga bikarangira bigize ingaruka zagutse ku bene gihugu aba bajene baraba mutajya mubona bamwe batavuga niho batangiye kwidekarara bagahitamo kwibera abanyarwanda cyangwa se gukorera ibikorwa byabo ku butaka bw'u Rwanda tekereza nk'abantu bakinaga muri Dinamo BBC tuzi ukuntu abakinnyi ba basket babayeho neza binjiza impano yabo kayifungira hari igihugu bakagihana imyaka itanu kititabira amahiganwa ubwo iyo kipe iramara imyaka itanu nyine nta kantu yinjiza aho bifashe mu maboko uri ibintu ubukoreye abo bajene ibirazi bihura n'ibi biri kubera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubera kwikanga ngo bakorana n'u Rwanda ngo nimugenda muzajya kugambana wabonye ko minisitiri w'imari n'ubukungu ku butaka bwa Kongo banze ko soka igihugu n'abandi bagabo bagera kuri batatu ababaniye banze ko basohoka igihugu harimo kwikanga kuri aya maguverinoma y'ibihugu duturanye harimo bakomeje gukereye urwango kibaza n'urwango bumva ruzarangirira hehe ibi byatumye nanabihuza
n'uruzinduko umugabo bita Eve n'umuntu uri gukora ubukera rugendo ariko we nabonye afite mission yo kuzenguruka ibihugu amazi kuzenguruka ibihugu birenga 13 ku butaka bwa Afrika yego uyu mugabo yageze ku butaka bw'u Rwanda kuri kintu mu mbabare nkibabwire wena ntimugire ngo ndabivanze ariko ndagira ngo ngende mpuza no kubereka ngo u Rwanda ni kimwe maso y'amahanga ese u Rwanda Kongo n'uyu murundi wo hejuru ariko note abaturage n'uyu murundi wo hejuru ufite inkoni ruti zindi mubona nk'umwanzi ubundi Rwanda ruhagaragara gute mu mahanga nkabonye ko minister w'intebe wa Malaysia yamaze kwisabira president Paul Kagame tuzagera iwacu tuzagera iwacu rwose mu kiganiro cy'iminota irenga 40 ingahati uzadusure natwe ntangenze ahita mbasura rwose bivuze icyo Rwanda rurakenewe kandi ibihugu nabyo ntabwo ari uko bidakenewe ahubwo umwanzi kubigira ibikenewe ibyo ntabwo natinye kubibabwira kuba u Rwanda rumera gutya ari nabyo bikomeza kubatera ishyari ari nabyo bikomeza gutera conspiracy hagati y'imiyoborere hagati y'ibihugu byombi Kigali Kinshasa Bujumbura ntabwo byakanga kugira umusaruro mwiza ahubwo umuntu ahita yibaza ati pour quelle kuzihe nyungu aba bategetsi baya amaguverinoma nyine bakomeza gufata u Rwanda bakarushyira mu mukebo bagapfundikira bakazenguruka amahanga bari gushaka ko rwashyirwa hasi kuzihe nyungu urashaka ukahabura ariko mu byukuri bigaragara ku meza ibigaragara rero twebwe twese tuba aho kuri murandasi yego abaturage b'Abarundi batangiye kujya bavuga abanyekongo bo byabaye ibindi babonye ko kare bageze bati ntabwo ubutegetsi turakomeza kureka budukorera ibingiri gutya ntibishoboka abantu baricwa ntacyo mukoro muri kwirukanga gusa ngo nibahana u Rwanda nibahana u Rwanda nibahana u Rwanda se kugeza ryari kandi none abanyekongo bamaze kuvumbura yuko nta n'umuntu uzahana u Rwanda ruhora ikize nta bintu bifatika bari gutwara kuri ariya meza yo kujya gusaba sanction ku gihugu cy'u Rwanda icyo gihe n'abaturage b'ibihugu majorities bari bwifuze kujya gute kuza ku butaka bw'u Rwanda ariyo mpamvu uyu mugabo nari nkubwiye witwa Eve yazengurutse ibihugu bitandukanye yagiye Uganda sinzi niba yaragiye mu Burundi yagiye za Eritrea yagiye za Djibouti yagiye South Africa ariko yageze mu Rwanda bro natungwe hari video yakoze azamuka ava ahitwa Yamaha agiye kwinjira mu mujyi downtown hariya yagendaga avuga amateka nkumva za amateka ruta y'abanyarwanda dutuye hano Kigali n'umuntu arazisigaye yasobanuye kuno kuntu zino aya bino bigiye mbifata nk'ibyicuro ibi by'abatwa abahutu n'abatutsi kera mbere yo mwaduko w'abazungu iyo uganiriye n'abasaza bakubwira ko biriya bintu tutwise ubwoko bwatumye tumarana byari ibintu bisanzwe abantu bemeraga ibyicuro bariko barizwamo bakanabibanamo neza iyo wahingaga ukeza imyaka myinshi wasoboraga kwisanga mu cyiciro cy'abahutu waba wari uri muri icyo cyiciro cy'abahutu ukagira n'ubwenge bwo kuvuga ati none reka norore cyangwa se bakakoroza ababarizwaga mu cyiciro cy'ubworozi ubwo ari bo bitwaga abatutsi wagira inka nyinshi tayari wahita kuva muri cya cyiciro nawe ukaba ubaye umututsi cyo kubyumvikanaho neza ni mvuga ibi bintu muraza wenda mwe bamwe mu gifite iyo mitima yanyu muraza kunyereka urusyo umuntu witwa mutwa buskete ni yabaye umututsi nyuma yuko umwama mugabe y'inka hanyuma subwe ibyo byose ni gute tubifata tukabica hejuru tukizira ku byacu byaka kanya by'abakoroni tugafata imipanga tukamarana uno muzungure mumbabare kuvuga gutye sinakabaye nkoresha irino zina ngo muzungu kuko nabyo ari kunumvise bidasoundinga neza ariko uyu mugabo w'umufaransa ayo mateka yose yasobanuye ariko ahantu namukundiye ko yakurikiranye nyimbi Rwanda yashoje ravuga ngo igihara kakanya ibyo bintu nibikibaho izo group ethnics ntago zigikoreshwa ati bafite umujyo wo kwitwa abanyarwanda bose kandi bari proud nabikunze namukurikiye cyane ikindi nashimiye abanyarwanda cyane uburyo muri ya WTP abanyarwanda bamaze kumenya uburyo tugomba kuba kuri iri soko ryo guhangana cyane bamwakiriye ugasanga umukarane busuri to say this cyangwa se abantu bari gushaka bakiriye hirya no hino bikoreye n'imizigo ari kuri standard yo kwapproaching umuntu kugira ngo amukureho amafaranga kugira ngo amubere umukiriya mwabonye uburyo abajene bagiye bamuzengurutsa downtown bamushakira imyenda tuvemo tujye kuba motari yateze umumotari numva aramushubije ati kuva mu mugi yarari hari ahahoze radio Rwanda kuri ferocious kuri radio Rwanda bahasi kuko gye nabikurikije aramubaza ati Kimironko market gutyo gusa kuko wenda bayumva abaterebuze guhita bamwumva neza umumotari yamubwiye ngo 15 bahita bumvikana neza mbona yuriye kuri motari akomeza bakayinjiye mu isoko rya Kimironko ageze mu isoko rya Kimironko abajene bamwakiriye ni abajene bawumva bafite amateka yo kubwira baje babagana ni abajene bawumva bazi icyo twakita diplomasi cyangwa se icyo twakita akazi kagiye gakorwa na foreign affairs ni abajene bumvaga basobanukiwe iby'umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa aho ugeze ndi kuvuga abajene nabonye mu isoko rya Kimironko guys abanyarwanda reka mbashimire bravo hari ibintu tuvuga mukagira ngo nukwikina n'ugukina ariko bari determine uri kumva icyo nkubwira bakoze icyo twita gukora ibyo ugomba gukora ibyo byose rero nge nibyo nari nshatse guhuza ngo mbereke u Rwanda ni iki mu maso y'amahanga nabyira ngo de twarahita ubuza umuriro mu gihugu yego iminota irenga 45 kugeza mu kanya nakomeje gucukumbura ngo ndebe ni iyihe mpamvu yatumye umuriro ubura mwene aka kagenda umuyobozi wa rege
ibyo yasobanuye itangazamakuru nawe numvise tutarayifata nk'impamvu ifatitse cyane kuko nawe yemera yuko bagiye gukora iperereza ni ibintu bitari bisanzwe mu Rwanda ni ibintu abantu bakunda ku dukunda gutaka iby'u Rwanda byinshi kuko bimeze neza ariko nabonye bamwe barimo abarundi bashyizavuga ngo dure cyagihugu ngo muvuga ngo ibintu byose ni neza ngo hari ibyitangazamakuru rihisha nta kintu kiba mu Rwanda kigaragara ngo tugihishe bavuze ngo hari ibyo ngo twanga gushyira ku marezo sosiyo kubera iki ngo bari babonye ko umuriro wabuze ngo hanga kugira ubivuga ubu ngubu iperereza rera cyakorwa ngo tumenye ngo niki cyatumye uriya muriro ubura mwene kariya kageni umugi igice kinini cy'umugi wose iminota irenga 45 kuva ku isaha 12:47 umuriro urabura gukomeza kugenda kugera mu masaha moya saa 8:40 wari wagiye watangiye kugenda ugaruka mu bice bitandukanye umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'ingufu hariya bavuga ikigo cy'igihugu cy'ingufu n'amashanyarazi rege Rwanda Energy Group Rwanda Energy Group reka mbivuge gutyo nibwo biri buze kumvikana yasobanuye yuko hari umuyoboro na wita mukuru kurutindi uno wakibuye wavuyeho uvuyeho utuma n'izindi nganda zose zitanga ingufu nazo zihura n'ikibazo aho nabonye bahise bafata backup ya Nyabarongo nayo rero niyo byifashishije kirya gihe kuko mwabonye ko mu minota yakurikiyeho muriro watangiye kugenda ugaruka mu bice bitandukanye so hari ibintu byinshi byatikiye cyangwa byahombye kubera ibura ry'uno muriro ariko ino ka technique ni kashobora kubaho mu buryo mwe cyangwa ubundi none impamvu nabonye byateje polemique nuko ari ibintu ahari nakubwiye ngo twarenzwe no ku bintu bigomba kuba neza 100% buri gihe iyo tubonye incident ntoya nk'iyi igikuba kiracika ari nako byagenze ari nako abantu baba barekereje kureba yuko hari ikintu kibi ikintu kitari cyiza kiba ku Rwanda bahita bagisamira hejuru ati dore ngurwo rwa Rwanda ni nako byagenze rwo muri waburaga bahise bafata ishusho barekwira kwiza ati nimurebe ati nabo bigenze gutya bivuze ngo iwabo kuba byapfa byose igitangaza ahubwo igitangaza nuko babona iwacu bipfuye yego urikumva icyo kintu batumbuye umuriro ubuze ati sha turababonye noneho natwe tubonye ibyo tugiye kuvuga ati noneho turebe ariko mu by'ukuri ni ibintu bidasanzwe ari nabyo uru rwego rushinzwe rwavuze ko rukiri gukora iperereza ngo barebe niki cyatumye umuriro ubura mwereka ari yakageni kubera ko ari ibintu bidasanzwe nyine ku butaka mu Rwanda ariko ntekereza yuko ngiyewe ko bwanje nk'umuntu uzi ko impinduka zijya laptop se n'iginanira igakarashinga cyane mashini iginanira niyo mpamvu rero kuvuga ngo umuriro wabuze bifata igihe cyaba ikibazo ubuze amasaha 24 twahita twumva ko ari mu icyuho gikabije ariko hari n'abapfuye kubera imvura ntabwo byari kubura imvura yaguye sibyo hari abapfuye kubera uno muriro uyu imvura nijo yaguye nijo imvura yaguye ejo arayisha abantu niyo mpamvu nkubwira ngo mu gihe hari ibihe nk'ibi ngibi byo kuba imvura ubwayo ishobora kugwa abantu bamwe bakaba bapfa nayo ni impamvu ikomeye twahita kumva rero ngo umuriro wabuze ngo igihugu ngo gicitse gicitse umugongo ngo tubifate nk'ibintu biri skandari sibyo ariko wenda bihita bimera bitanga ikimeze nk'icyuho bihita bitanga ikimeze nk'icyuho kuri bano bantu babashaka kumenya ngo Rwanda narwo twabonamo gatotsi kuko bahise babisamira hejuru uzumve yo hagize ikintu kitaba ku butaka bw'u Rwanda nyine abo bantu bari hirya no hino bavuga ati namwe ntabyera ngo de erega narababwiye ngo ntabwo ntitugafate igihugu kimwe tukite ko ari ijuru ijana ku ijana hari ibishobora kutagenda neza hari abantu bashobora gutana bagakora amakosa tujya tubagaragaza bagafunga inkiko zikabakurikirana hari ibishobora kutagenda neza mu buryo cyangwa ubundi ariko tujya kugereranya ntitugafate byinshi byiza ngo dushake kubyicisha ikintu gito gishobora kuza kikaba nk'igitotsi sibyo icyo nicyo kintu tugomba kumvikanaho kugira ngo tujye duhuza ibintu ku bindi kandi tweye kuvuga ngo guhoya buriye ubwo byagenze gutya abantu babyuririreho so cyane kuko ni impamvu irenze imwe wabona yuko kukuba bitamaze n'amasaha agera kuri ane yego ibyo ari byose ibintu biba bimeze neza basakuje abantu yego ikintu cyakora reka nshimire inzego z'umutekano hari umusirikare umwe yanyandikiye se ndababwira izina rye n'umwe mu nshuti z'abasirikare mfite banjye bavandimwe abantu urwego ndarwubaha cyane aho muri hose munkurikiye muri ayo mashyamba mwabagabo bamwe mutaryama twe turi kuryama turya amafaranga dutembera tujya mu mahoteli murara amajoro mutajya no ku mafaranga namwe muyafite Imana ijye ibaha umugisha yahise ampamagara ku munota wa gatatu ngo Kigali yose ibuze umuriro ukumva neza Kigali yose ibuze umuriro ati yego bitewe n'iki mwamenya kuri cyaba kibiteye ari hanze y'igihugu ndamubwira tafande ntago ntange ndi kwitegereza ngo ndebe ariko nuko bigenze toke ukumva niki n'ubwo bw'umutekano ni umusirikare ranze y'igihugu ariko kiniye guhita amenye ngo mu gihugu cyambyaye bigeze he bitewe n'iki twaraganira arambwiye ati tuba tugomba kumenya uko inzego zose bimeze ati niyo waba ari umuyaga ukuyeho uwo muriro uhave to make sure bivuze inzego zacu ziba ziri ready aho baba batari n'imbere mu gihugu baba bari ready cyane ibi ni ibintu ngewe wenda nifuje kubibabwira
simuze kugira ngo ndabivanze ariko no kugira ngo mbumvishe uburyo kinzego zacu ziba ziri ready ibintu giye nahise nishimye naravuga ati yakoze aba bahungu babaza ibyo barimo ariyo mpamvu babwira ngo igihugu turi mu mwanya wo kwishimira ntabwo uzatinya kubigira abantu kandi dufite umwenda ukomeye wo gukomeza kurwana no gutanga ikiguzi twashobora kubona kugira ngo ibintu bitazasubira inyuma mu buryo umwe cyangwa ubundi cyane ruga wasoreza ha dushobora gusoza kadusoreza ha zari updates no kubiriza uko umunsi wiriwe ariko mwitondere biri kuba muri Kongo nabonye ubushinjacyaha mukuru Vatican bashobora kumumerera nabi bashobora kumumerera nabi kuri biriya bintu byo kwisumbukuruza bashaka ngo gukora iperereza kuri Archiepiscopi Frodorine Ombongo kardinali hano Kinshasa bavuze yuko ibyo bintu bidashoboka bitazanakunda nicyo tuzategereza tukareba niba koko bafite ububasha n'ubushobozi bwo kuba bagira icyo bamukoraho mu buryo umwe cyangwa ubundi sabaruga bye sawa wakoze kuza ikindi reka dushimire abakomeje kuduteringa mu bitugu batureba bagatanga ibitekerezo muri abagaciro cyane muri inshuti za kadasohoka kandi turabizeza ko tutazabatenguha